Mitsutsu baramwihakanye, banafitanye channel yitwa Mitsutsu Nanana, n'ubu channel iracyitwa Mitsutsu Nanana. Ese utekereza ko biriya bintu Nana yaba yaratandukanye na Mitsutsu koko bya nyabyo, cyangwa yaba ari prank? Ese muri ubona ari iki kintu cyakorwa ngo sinema yacu itere imbere? Cyakorwa? Yego. Cya mbere, We back, turagarutse, tuje mu kiganiro, turi kumwe n'umutumirwa witwa Ninde watumye? Ntiyagomba kwivuga uyu Ninde munsi. watumye ko ari guhostinga ukagira umujournaliste n'uriya? Ariko niwe wakabaye kuburi. Uyu muvandimwe nyine buriya ngo bamwita Talkative, ngo yiyemeje kuvuga ibintu ibyo ari byo byose bibonetse n'ibitabonetse. Niyo mpamvu buriya nyine mba nacecetse ngo abanze aguhe ikaze. Iyo wahostinze Yego. akora intro nawe ukabaza. Oya, ni ibisanzwe, we nyine asanzwe Ngiye no atanga kuvuga ngo ngiye ikaze. Ibintu byose si bisaba ngo ube wabimbwiye cyangwa mbe ari byo bindeba. Ngiye byose njyamo, ndi Mr Talkative, mpita mbivuga nkanabyikora nihuta, ariko wahose. Yego, rero tudatinze, uyu munsi twagize umugisha, twagiriwe ubuntu bwo kwakira icyamamare mu Rundi. Muramuzi muri sinema ahantu hagiye hatandukanye, yaba muri Killaman Empire, yaba Icyamamare ukigize icyamamare ku ngufu, uracyamamare. Oya, uretse gato ya muvandimwe, banze mwakire. Urumva muramuzi muri Nyaxo, muramuzi muri Mitsutsu, muramuzi ahantu hagiye hatandukanye hose yagiye akina. Rero uyu munsi twagize amahirwe yo kumuhostinga kuri MJ Empire, YouTube channel y'Abanyarwanda. Muri tuguhaye ikaze. Ari y'Abanyarwanda se? Urumva agiye akazi nishaka. Ushaka. Ushyiremo natwe y'Abanyarwanda. Yego, ni iy'abantu muri rusange bose Ahubwo se bayikurikira. Wifute se baritanga ubwo mu Kirundi hari ukundi kuntu babivuga? Turabyumva, kuvuga ngo iy'Abanyarwanda byo ko Iyo ujya gutanga ikaze mu Kirundi uvuga gute? Ni ikaze, ni Ikinyarwanda n'Ikirundi, ahantu henshi birahura. Ubwo muri make naho ni ikaze. Mu Rundi rero tuguhaye ikaze kuri MJ Empire. Ya. Murakoze cyane kumpa ikaze, nanjye nayakiriye neza nishimye, ndanishimiye kuba munyakiriye. Yeah. So, as you know, my people, nkuko mubizi, Murundi ni umukomediye. Sinzi nimba wenda andi talent afite agiye kujya yatubwira hano, kuko tugiye kumubaza utuntu twinshi tumwumvira. Tugiye kuganira nawe. Ese Murundi Yego. atari comedy niki kindi yakora? Sibyo? Ahubwo se comedy ko nyikora irantunze, afite ibyo nkora bintunze. Aho turi buhagere. Yego, rero ikintu cya mbere nabanza kubaza: ese muri gukina comedy gusa, ntabwo filime zuratangira kuzikina? Okay, buriya umuntu, buriya sinzi niba mujya mubibona, hari abantu akenshi bareba nk'umuntu ukina comedy, ugasanga urebye nka Nyaxo, utekereje ko Nyaxo atashobora gukina filime, ukaba utamuha akazi muri filime. Kandi buriya ikintu cya mbere kigoye ugiye kureba filime na comedy, umuntu wakina comedy agakina neza, ntabwo wamuha role ya filime muri Ntabwo filime ngo bibaho. bimunanire. Ariko hari igihe abantu babyitiranya bakagira ngo ubwo ukina comedy ubwo umuntu uzi no Filime kwactinga. Ngo ni wawe, hari ukuntu hari umuntu wigeze kumbwira ngo ngese ngo ko ukina comedy, ngo gusa ngo filime wabibasha, ngo ibyawe si comedy. Nkahita mvuga ni se niba ubasha kwactinga comedy, ukishakamo mu mutwe amagambo Ari amagambo gusetsa ari abantu. gusetsa abantu, Ibyo bintu bigoye amahanga. Ni gute wananirwa kuza kubwira kwishakamo amagambo ari butere impuhwe cyangwa ari y'urukundo cyangwa Ariko nabyo biragora buriya kugira ngo Nabyo ntabwo kukubwira byoroshye. ngo urire, hari igihe bakubwira ngo urire. Ni ikibazo, bitunguru birakora. Oya, niryo banga mukoresha muri sinema. Ariko ntiwatuma Nibyo bakoresha. Ariko nabwo ahantu bitandukanye na comedy, comedy byo urumva biragoye. Comedy uba ugomba kuba ufite ikintu kiri butume abantu bakubona Mwana, bagaseka. Comedy iragoye bro, bisaba ubuhanga, bisaba n'umuntu utajya useka ukamusetsa, cyangwa se ugakora ikintu nubwo kitanasekeje ko kirimo ubwenge bwinshi, kuko comedy hari ibintu umuntu areba akareba ahantu bitangirira, ugasanga wenda ntabwo birenze, ariko kuri finale ukaza kubona ko cya kintu cyari Ugasanga kirenze. birarenze. Harimo igitekerezo kizima. Yewe. Ariko filime uzaza waramutse ute, mama warahari, yego, umuhungu ngo nari mukeneye tugenda, ibyo bintu biragoye Utwo dusere. guhaza. Ubusa nyine njye mbabona nko muri filime usanga umuntu bamukubise agasene ngo wowe ngo ugiye gusohoka hariya, ngo uze ngo uhite uganira na mama wawe, ngo nawe ari hano hanze, ngo muravugana ibi n'ibi, tayari nta kuvuga ngo arayishakamo urwenya. Biba birangiye. Ubwo buhanga bwiwe turabubonye. Biba birangiye. Eh. Ngewe kuva namenya ko buriya, bavandimwe, kuva namenya ko buriya gusetsa ari igihe usetsa n'umuntu wihuriye n'ibibazo, umuntu wabwiriwe, kujya gusetsa umuntu ufite ibibazo byashiriwe, ufite ibibazo by'inzu, buriya ni urugamba. Niyo mpamvu rero naza nsanga ko comedy comedy buriya ntiwazi ikintu uri umuswa. Reka reka. Uzana ari n'abantu bazikina comedy, abantu benshi baba barabaye aba mbere. Ni ishuri. Usanga bari abahanga no mu ishuri. Ugasanga abantu biganye Oya, Birakabije. Muraba bakanga. Umuntu ujya gusetsa imbaga y'abantu, umuntu mwishyura aba yari igikopo. Oya, Reka, reka, oya, reka, reka. oya, oya, Abakomediye benshi. oya. Reka. Abakomediye Reka da. bose sha ntabwe biri. Ubu urugero rw'umuntu uzi wari umuswa muri ukina comedy. Guhera kuri twebwe. Oya, ntabwo ngende muri uwo mubare cyangwa uya burimo. Murimo ndagasa. Oya. Oya, ahubwo twebwe Kaminuza ukuntu bimeze kaminuza Oya, zifite. nta kaminuza. Aho twize n'ubundi baratura bakibaza ati: "Se ni gute none barapeti bakinye Bagiye comedy?" kubara imyaka wize udubagura, udubagura, urumva cyane kudubura. Ushobora kuba udasibiye se? Njye ntabwo ndasibira ntabwo nigeze nsibira na rimwe kuva niga. Urasibira na rimwe? Nta nubwo ndasibira, sinzanasibira. Buriya Tugerageze, abarimu batwigije barabizi. Oya, barahari nabo, si bareba ibiganiro byacu Wasanga uri wa babivuge muri umwarimu comedy. ariko arigisha abantu, nawe uriko urasetsa table mwicayeho bose, ubereka utuntu ngo do. Urumva we mu Rundi azi ko mu Rundi buriya ko nko muri segonderi twasetsaga wapi? Muri nko muri segonderi nkanjye njye naragiye kwiga. Oya, warasetsa, ahubwo wasetse bidasekeje, ariko warasetsa. Oya. Umuvandimwe. Carrière, umva se nkubwire, carrière Kezi buriya twaraganiriye cyane, carrière yayitangiye Ntabwo arangije navuze kwiga. Keyezi, uhita ubishaka Keyezi nawe twese. Uri gutanga Reka kuvuga en general. urugero byo Reka mbanze muhe urugero rwa impamvu twakubwiraga ngo n'ubundi abantu bakina comedy bari abahanga ahanini nubireba. Ndaguha nk'urugero nka Nyakuso, mu ishuri yari umuhanga, ibyo ni ibintu bizwi, yakoze interview nyinshi n'abantu bagiye bigana, bamwe bagiye batanga ubuhamya. Ni bake. Urwo ni urugero. Na Nyakse yari umuhanga mu ishuri, barahari. Ndabakubwira na Kezi ntabwo yajyaga arenga muri batanu ba mbere mu Ntabwo ishuri. kurenga nabaga njye ndi uwa mbere. Hari hehe? Hari he mu kigo ese? Abenshi Oya, Aho nabo uwa mbere hose, haba ari muri gardienne, haba ari hehe hose, kuko ndi uwa mbere. Abenshi nzi b'abanyarwenya mu mashuri kenshi byarabananiye. Ah, tubyihorere. Abo ni he? Ni mu Burundi? Banza wumve. Cyangwa n'abo mu Rwanda? Umva se. Ahantu hose. Ah, hari ikibazo nanjye nari mfite nashaka kubaza mu Rundi. Yego. None se mu Rundi uracyakora kuri channel yawe? Ufite channel yawe cyangwa warayigurishije, ko ntakikubona ukora? Mu Rundi ntugikora. Amagambo make, buriya baravuga ngo iyo ugiye kubwira abantu ibintu akenshi ni ukukumvira ubusa gusa. Channel nari ifite ya mbere bigeze kunywa telefone, ngo niyo telefone nayo arayijyana, mpita nkura indi yindi ifite aba sub. Imbere nayo ifite umenga 12. Ya kabiri iyo mfite ubu ngubu ifite 11. Numva ntabwo wahita uvuga ngo ni ya yindi, nubwo waba uzi kwanariza. Umva na kandi nahise ngura ku ruhande, ndavuga ati nintangira zeru kongera kuzamuka ingari kwa kundi birangora, ngura kandi gafite 11, niko ndi kuzamura, ni nkaho ndi kuzamura bushyashya. Kuko urumva kuzamura ngo banyibye bageze bikiro. Oya, nta muntu ko bavyumva ukagwa kisekera. Urumva iki gihe ubuze channel kujya kubivuga ni prank. Batavuga ati ni prank. Ngo yari- Atatangiye kudukinisha, buriya nawe yagatsimbye, ashaka kugarura ejo bundi. Oya, prank zo zireze. Nk'ubu ngubu ejo bundi nagize gutya mbona Bianca si umubona? Bianca yagiye muri show, yari hari umukobwa, niba yitwa nde, ntabwo ndi kwibuka izina rye neza, yari yagiye muri show yiwe nyine yaronshinze salon, ajyayo bamwibira y'imodoka. Bamwibira y'imodoka? Yego. Biba imodoka? Bibye imodoka ya Ya Bianca? Yego. Byari? Oya, ibyo- Ejo bundi nta n'iminsi n'itatu iracamo. Ubwo se Bamwiba imodoka ubwo se yari yagiye. Ariko amahirwe ahari n'amakuru meza ahari ni uko bavuze ko ngo bayifatiye muri Kamonyi, ariko ngo bayifata ngo yaragonze. Yikwijyana se? Bayitwaye mu Ngo gikapu. bafashe nyine imodoka ye, bayifatiye muri Kamonyi ngo Ntabwo bafashe Yagonze. abayibye, bafashe imodoka. Uko biri ngo uko biri kose ubwo bayimufata. Bafashe imodoka, bafashe abayibye. None se imodoka nyine bayibye ute nyine na Nyine hari abantu bahise bavuga ngo ni prank, ngo Bianca nawe ari Nuko ibigare gutwika. biragoye, none bamwibye. Urabona nyine ese Amapine abiri. Wenda turi kuri icyo kintu cya prank, ubona ari iki gituma abantu batakiyizereramo ngo yizerere muri projet yakoreye abantu, bakabanza gukora prank mbere yo gusohora Iki kintu igihangano? cya mbere ryari se, abantu ntabwo dupfa nyine, ntabwo twishimira iterambere rya bagenzi bacu. Niza nkakubita projet ya danger, ngahita nyauploadinga, nkajya mu nzu nkijyanira ngo muzayireba, nimuyireba. Niza nkahita maza nkabereka akantu, wenda reba umudada endera filime iri aho basomanye n'umujama 100%. Nuza ya filime ya Abantu Natasha barakabonye Ndahiro. bavuga ati kano kanura baje gusanga kari muri filime. Natasha Icyo gihe Ndahiro. yacuruje Yatagashyiramo. Nta muntu wo Filime kuyireba ntawe ari kujya kandi kuyireba. karimo. Noneho uzi abantu bakoze filime kiriya tuntu turimo ni benshi, ahubwo nuko batatugaragaje. Ni ukuvuga ngo iki gihe rero ubwo ikintu Akanzu gakora- ikintu cyo kibaho, ubwo prank zikwiye kuba mbere ya projet. Nyine wowe ubona Gusohora bikwiye? projet. Birakwiye cyane. Nimba ujya gusohora projet, ubanza ukore prank. None se reka nkubwire ko kera umuntu yasohoraga projet nta prank yajemo, nta kuvuga ngo ibiki, ngo nashwanye n'umugore, nta kugira gute, nabwo tukazireba. Nyine ibya kera byari ibya kera, turi mu by'ubu. Kera ni mu kahise, turi ubu ngubu kugira ngo ukore ikintu abantu babe bakireba. Ni ukuvuga ngo no kubatera Kubanza prank. ukabereka ikintu nyine bagiraho amatsiko, ibintu nibyo uku n'uku n'uku, bakaza kureba bya bintu ahantu byaturutse. Ubwo uri kuracururiza ahantu byavuye. None se wowe urabishyigikira? Wumva ko ari ikintu nyine umuntu nk'umuhanzi yakabanje gukora mbere nyine, umu artiste? Yaba umukomedi, yaba Baca umukinnyi umugani ukina mu Kirundi filime. ngo nawe nyahabishaka. Ntawe iryahabishaka. Bishatse kuvuga? Uyiryaho. Nyine niba kano kanya ubona ko umuntu wese kugira ngo abe yacuruza projet ye bisaba gukora prank, si uko kuba projet yayishyira hanze adakoze prank nawe atabishaka, ahubwo nuko nabikora mutari buyirebe. Ariko nakora ibyo ngibyo, menya ko iyo prank inamuvuna kugira ngo ayikore. None se nk'ubu ngubu Bruce Melody urabona yegereje gusohora indirimbo ye na Diamond. Yego. Ari nk'inama bakubwiye ati: "Bruce Melody ari hano, mugira inama." Wamugira inama yo kubanza gukora prank cyangwa gusohora projet? Ahubwo Kuko bariya bose bafite amazina manini. Wanasanga niyo ari prank, indirimbo atazayisohora Diamond. Erega, iyo niyo prank ubundi ya mbere. Prank already, ahubwo ushobora gusanga n'indi itarabayeho. Diamond ni prank azayisohora na Harmonize. Cyakoze ibyo bintu byo urumva. Wasanga ari prank cyangwa azasohora na Urumva tujya Yampano. twizera ikintu twamaze kubona. Wasanga indirimbo yisohora na Yampano. Prank agaprankinga kariya Harmonize Hari kari ikindi nuza Diamond. kintu nashaka kukubaza. Urabona muri iyi industry, muri industry, muri showbiz yo mu Rwanda, harimo ikintu nyine cy'inkunda. Ukabona umuntu araje aka kanya, niba ari Kezi ashatse umukobwa, barakundanye, birashyushye birashyushye, ukumva ngo nyuma y'iminsi ingahe ngo bashwanye. Ndaguha nk'urugero, reba nka Titi yaraje birakubita we na Nyambo, uretse ko hari amakuru njya numva ku ruhande yo ku bantu bamwe na bamwe bavuga ko biriya byari prank, bagikundana, nubwo bajya bavuga ngo aba best. Ushobora kubaza nimba nawe afite iyo gahunda se. Yewe, icyo nendaga kumubaza, uri kubona nka General Bede yatandukanye na Shakira, nuza Titi Brown atandukana na Nyambo, ibiri ku mihanda aka Shakira kanya. Baratandukanye. John na Shakira baratandukanye. Cyane. Baratandukanye. Jewe ndi so nabonye bari kumwe nawe. Oya, kuba bari kumwe byo Kuba nyine bari turi kuvuga kumwe, ku mbuga. Umugore n'umugabo. Kuvuga ku mbuga, Batandukanye. turi kuvuga ku mbuga. Ubona Basa urumva n'ibya nyabyo. Nawe yatandukanye na Divine. Ubona ari ibihe ari Birandikira Jojo Breezy Action. Reba nka Jojo Breezy, urabona yatandukanye na Divine. Ese utekereza ko ari iyihe mpamvu abantu bari muri industry bakundana, nyuma y'igihe gito yo kumva ngo bashwanye, kandi ubona nta kibazo cy'ubushobozi burimo cyangwa izindi mpamvu? Bino bintu hari igihe banatandukana ari ibintu bateguye. Ntabwo ingo zabo tuzirimo cyane ku buryo wenda tumenya amakuru 100%, kubera ko ibintu byose byabaye prank. Uno munsi baratandukanye, nyuma y'ukwezi barasubiranye. Gute wumva ko muri ya minsi twe twabona ko batandukanye batari bari kumwe? Kugira ngo bacuruze. Ubwo ikintu kibi rero bo bari kwishakira amafaranga. Ubwo muri make ikintu None se reka njye mbahe akarorero gatoya. Hari igipeti, niba ari Derek. Derek again. Hari ibintu maze iminsi ubona ku mbuga byiwe, bagutukana n'umukobwa We na Oro. ugasanga amututse ku babyeyi bose. Na Oro. Bobo ujya mu peti ijya biki, Oro akemera akajya imbere ya kamera, akajyana iminwa abandi bajama ngo yerekane ko yatandukanye na Derek. Na Derek, yego. Baratukana, Derek akamutuka: "Nagukunze, mbizi neza, kurikiriza ubye n'iki." Ayo magambo, urumva ayo magambo baba bariko barakoresha kugira ngo bacuruze. None se abantu ntibari bazi neza ko ari ko batandukanye? Harimo abantu batari babizi, harimo abari bazi Abantu ko abantu baba batandukanye. babyizeye. Avuga ngo ngo yakuyemo inda, yagize ibiki, kandi umwana bamufite yaravutse. Nyine urukundo. Ariko se nkuriya mwana n'uwa nyawe? Ese wari agapupe? Nawe ni prank. Wari igipupe. Njye ni umwana ngira ngo baramukodesha, kuko nimumaze kumbwira ko ibintu byose ari prank, urumva n'umwana baramukodesha. None se abantu bajyaho bagatukana batari Ubwo atari ibya byashoboka. nyabyo? Nishatse nkwereke ko uko byagenda kose muri ino minsi n'umuntu ashobora gupfa, tugaposera runaka yapfuye, wati: "Ni prank." Nanjye kano kanya apfuye waba ari prank. Hari abantu kano kanya yapfuye wavuga ko ari prank. Mwanda ubwo. Ntabwo nyine waba ba Derek twese byatukana ku babyeyi kandi bari kumwe. Muri make Yapfuye wabyemera ko yapfuye. Ariko mu kanya ubwawe uranyibwiriye ngo wumva ko prank ari ikintu gikwiye mbere yo gusohora projet runaka. None se kubikora bikakugaburira bro, nujya mu nzu ukaryama ngo ushaka gukora ibya nyabyo, ibya nyabyo, ibyo kurya bizagusanga mu nzu uko ukora ibya nyabyo. None Waza Ni prank. ukuvuga ngo igihe ukuntu ibintu bimeze, Abanyarwanda bo, ukuntu bimeze aba content creator gutyo wenda. Yego. Ukuntu bimeze, aba content creator iki gihe, si n'aba content creator ariko n'abantu None se, bakora content, njyewe nibaza kandi- ikintu baba bashaka kureba ni amatiku. Nyine Bashaka hahiye. Ntabwo bakunda ibintu by'abantu bahuza, bishakira hahi. Reka nkaza akantu gatoya. Ujya ukurikirana za boro za Mikinaga? Ya video Ni za filime, Mikinaga ni njya comedy, nzireba. ni iki? Eh? Ni filime, ni comedy, ni iki? Bafite filime. Bafite filime. Oya, kuri Bakanagira amaprank. Izo ni amaprank. Yamumenyeho amazi. Ni amaprank, ariko baranabyandika ko ari prank. Ntabwo Bo barabivuga ko ari prank. Ntabwo Barabivuga. Ugeze Ujya kubireba z'urukundo rwabo nyine bashyira hanze. Z'urukundo rwabo. Buri munsi bamenaho amazi, buri munsi amuca inyuma. Nyine yoyo ikintu kiriho ni ukuvuga ngo Mikina Oya, aga ahubwo reka abantu twicare, tujye tubakubita ibintu kano kanya turi guterana ingumi. Ngo ndagufatiye ku mugore wanjye. Kandi atari ibyo. Mu kaca tujya kwinywera agafanta mu yo twinjije, abantu babirebe naho Oya, ntabwo byo Clapton nigeze kumva avuga ngo buriya rero ngo ibintu byo ku mbuga nkoranyambaga mujye mubigendamo gake, ngo kubera yuko hari ukuntu umuntu usanga yashwanye n'undi ku mbuga rwose, bari kubavuga ngo baricana, naho yamubona yahita amutema, ngo wakinyabya nk'ahantu bakina billard gake, ugasanga abajene bari gukina billard banahana cheers. Rero Banyarwanda, Banyarwandakazi n'abandi mwese Bari gusangira. mudukurikira, Ariko hari umuntu mujye mwirinda ibintu by'amaprank. Hari umuntu ugenda yemera ko Ibirenze. hari umuntu Inde? yemera, umuntu w'umugabo azi ubwenge. Inde? Bamurara mu bya Regis Captain. Yego. Regis Regis, ni umuntu mushobora kubana mufitanye ikibazo, muri no mu gahunda yo gutemana. Regis ariko mugakora na projet, sinzi niba warayibonye ibyo bafitanye ibibazo na Miki n'abandi. Ahubwo Regis nyine. Projet Ibyo menshi ni yakoranye na uko Aga. content. Ese nabo yari prank cya gihe? Oya. Ese Regis nawe yari prank? Ntabwo ari prank, yari ikunda ko ko ari umuntu w'umugabo azi ubwenge. We byari ibya nyabyo. Byari ibyanya bye, ariko abyaza umusaruro akanabacuruza no muri video. Ni ukuvuga ngo ikintu cyabayeho, Uriya murazi urumva, ubwenge. Regis amaze gutandukana na Miki, uri kumva, habayeho nyine kuba nyuma bariyunze. Regis nyine agomba arabyakira ko ari umu content creator, aravuga ati: "Njyewe ntabwo projet zanjye zahagarara ngo ni uko umuntu twagize Wowe gute twatandukanye." Bajya gusubirana, Regis wabisabye nyine abasaba. Arabaapproachinga se? Barabisabanye. Ko biri kose ushobora gusanga barabisabanye. Barabisabanye. Ariko nyine kuko twabonye bakoranye kandi tubizi neza yuko Nyine, Agana impamvu Miki navuze ko babana mu nzu. Regis afite ubwenge bwinshi, nawe wishiyemo ko ari wowe umuntu ufite ibibazo nka biriya. Mane Miki na Regis barashwanye bya hatari, bavugana n'ibintu byinshi cyane. Umuntu waba ufite biriya bibazo, mugongera guhurira muri projet, ukamugaruka muri projet zawe, Biriya ni uku- tukajya muri projet biriya zawe. rero Icyo gihe bisaba kuba uri wise. Umu content creator ndabyumva, ariko ntabwo dufite kwakira ibintu kumwe. Hari abatabyakira ku buryo mutongera mutonaturana muri Hano quartier. banakubitana. Mutonahura no mu kabari, ahita azinga agasubira inyuma. Kabisa. Wowe ujya hariya ukamukunuka uvuga ibya nyabyo, nyuma mukongera mugakora na projet, hari ahantu bitaba. Urumva nyine ikintu cyo kibaho, urumva n'ibizajya biba ari ibya nyabyo ntabwo uzaba tubimenya. Nta bya nyabyo rero bibaho. Aha muri reba, reka mwibarize ikindi kibazo. N'ibizi Reba, bya reba nyabyo. nuza reba, ejo bundi aherutse kugaragarana na ari kwihakana ko ari single, ngo buri gihe aba ari single, avuga ngo: "Ngiye sinigeze njya mu Buri gihe rukundo." nisanga ndi single. Ngo buri gihe nisanga ni single. Bobo baramwihakanye, Mitsutsu baramwihakanye, banafitanye channel yitwa Mitsutsu Nanana, n'ubu channel cyitwa Mitsutsu Nanana. Ese utekereza ko biriya bintu Nana yaba yaratandukanye na Mitsutsu koko bya nyabyo, cyangwa yaba ari prank? Byo gutandukana naciye kuba bakundana. Nyine oya. Noneho Umva, bigusobanure neza. Zivamo kabiri, haza prank yo kuba bakundana. Ni ukuvuga ngo ubwo ikaba prank, akaza prank yo kuba batandukanye, nayo ikaza ari prank. Ikibazo ubajije, bari kubanza ukamubaza: ese barakundana? Iyo prank ya mbere Oya, yumva. Ibyo batangaje bo Barakundana. ubwabo, Bo barakundana. batangaza ubwabo bafungura Basanze channel. batandukanye batarakundana. Reka ngusobanurire. Yego. Ubu ubwabo bafungura YouTube channel bakayita Mitsutsu na Nana. Baraje kuri kamera bemera yuko bakundana ubwabo, barabivugana. Video barayikoze, Video bavuga ko zirahari bakundana. ubwabo bavuga ati: "Twebwe turi gukundana, Bemezanyije tugiye ko bakundana kubana." muri video canke byagwanyagwa? Urukundo bemeranyije ko bakundana, rwari urwa video twabonye. Oya, njye nabibonye muri video, sinzi niba ari ibya Ubwo nyabyo ni cyangwa atari urwanyarwo, ibya nyabyo. nibyo Ubwo nyine twabonye, ibiriho babihakana. nuko ari urwanyarwo. Ntacyo- Ahubwo banza ntacyo wemeze. kibaho. Muri ubanza wumve, ni ukuvuga ngo twe twabonye bakora amavideo bavuga ko bakundana, bavuga ko bimukiye mu nzu nshyashya n'ibindi bigiye bitandukanye, n'abantu bakundana na channel yitwa Mitsutsu na Nana. Bigaragara ko bagize gute, bari mu rukundo. Bari mu rukundo. Nana- Birangira ute? Ejo bundi nabonye sote yo kuri DCTV Rwanda yahostinze uwitwa Nana, aramubaza: "Se Nana, bimeze bite? Urukundo rwawe na Mitsutsu bihagaze bite?" Nana aravuga ati: "Ngiye buri gihe nisanga ndi single." Baramubaza: "Se ukundana na Mitsutsu?" Ese Buri gihe Mitsutsu yisanga mwigeze ari single kandi mukundana? bafite channel Icyitwa n'amazina Mitsutsu na Nana. Ariko bashobora kuba bakora n'ibi. None se iyo video, reka nkubwire. None se wasanga ibyo Bashobora bya kuba. channel batarabiganira ariko baratandukanye. Bashobora no kuba wenda barabonye n'abandi bari kubikora, kuba batandukanye, reka tubigerageze bikanga. Tutandukane gato. Oya, bakagerageza gukundana, bagakora na channel, noneho bikanga. Ikaguma Muri make Bakaba bakaba batarakundanye, baravuze ngo twikorere agachannel tubwire Abanyarwanda ko dukundana Nk'abandi bose. Nk'abandi bose, natwe dushaka ibice. Barakundanye, bro. Aya, Kuko bahise bashwana. barakundanye. Urebye imbaraga video zabo zabaga zirimo, Barakundanye. Bahise bashwana. Barakundanye. Ni ibiri kuvugwa. Ahubwo ikintu gihari kugira ngo batandukane harimo. Ngo abantu babiri barimo hagati, umukobwa n'umuhungu. Niba Mwarabonye ngo wowe wagahungu nagufashe byinshi, twakoranye Mitsutsu yaje kuri wowe kamera ubwe. w'agakobwa nagufashe byinshi, twakoranye byinshi, uriyizi, uriyumva. Ubwo nyine abantu barimo hagati na Mitsutsu. Nyine ni ibyo Mitsutsu Abo we bantu se ni ubase bande? Nyuma Nana yuko ubwo buhungu n'ubwo bukobwa. Bakubwire muri Yo. Ni ukuvuga ngo Nana akiva gukora ikiganiro na Soti, agahakana, agatsembera Soti neza yuko atazi iby'urukundo rwa Mitsutsu, rwe na Mitsutsu ntabwo azi. Rwahigeze se? Yararwihakanye rwose, ati njyewe Turashize. ati never, ati njye ninde wambonye mu nkundo na Mitsutsu? Ariko ntabwo urwo rukundo nawe nduzi, urumva. Ntabwo wabonye. Ariko Urabonye. video zirahari Video babivuga. zirahari, video zirahari, ariko se ziriya video ni abantu bangahe bazizi? Oya, reka kugira ngo tujyanirane, dufate gutya: Mitsutsu na Nana ubu ubwabo, reka tuvuge ko bakundanaga cyangwa bakundana, bitewe na video twabonye ubwabo bitangarije, amafoto bakundana n'ibiki, bagakora boretinga, ukabona Video Mitsutsu batandukana yamufashe n'ibindi. twarabibonye. Na cana ejo bundi twabonye Mitsutsu ajya kuri kamera ari kurira mu marira menshi cyane rwose, ari kuvuga ati nawe afite njyewe amarira ari hafi, ashaka Urumva? afite icyo apfana na Ben. Oya, kandi bavuze ibanga. Ese biriya bintu, reka mbabaze, tuhite turagikomereza icyo ngicyo nacyo. Yego. Kurira, biriya bintu barira ni ibyanyabyo cyane ni Ese nayo ni prank? Hari ibitunguru ubona. Oya, Oya, ibitunguru mu hari Rundi. ukuntu umuntu aba ayafite hafi, ayafite ku buryo hafi. nubwo yaba ariko araseka arira. Nawe ubona umuntu ariko araseka akarira, yishimye agaseka agakuramo amarira. Okay, bibaho. None se Mitsutsu nawe ari guseka? Ayafite ari kurira. hafi. Nese Ben ntabwo ajya yishimye? Uze The Ben ko Ntabwo ajya yishimye? The Ben buriya ari ibyishimo se? Byaba byamurenze, agafite ngo émotion zamuhaye nyinshi, akarira agahogora. Mitsutsu, ubwo Mitsutsu nawe uri no kuvuga ati ikintu cyamurijije ni ugutandukana na Nana, urukundo. Ngewe rero nkurikije uko mbibona, inkundo z'ubu ngubu rwose, abantu ngo baratandukana, nyuma y'icyumweru ukongera kuva Ikintu nkunda, urukundo rwo muri ino minsi, hari n'igihe umuntu akundana bya nyabyo, ariko mugapanga intango yo gukundana, mugapanga n'iherezo ryarwo, mugatangira umunsi umwe. Mukavuga ati cyangwa se mukabira mubizi ko ari prank. Oya, mugakundana, hari n'abantu bakundana bya nyabyo nibo bagakundana bafite garantie amezi 6. Bakundana bya nyabyo. Ngo amezi 6 ariko turaba twarusoje. Yego. Mu mezi 6 none se reka ngewe Ntabwo nkwereke. urabona n'abantu bakundana se nka amasaha mu gihe bari kumwe, bari kumwe. Bari kumwe gusa. Yego. Ah, ibyo birashoboka. Sasa, Ariko buri wese muba ariko mushaka ukwezi. icyo gihe umuntu ntabwo aba ari kuri role yo kuba ari girlfriend wawe. Iyo umuntu Ahubwo uvugisha n'undi mukobwa yamukubita ivide. None se muri reka nkwibarize, reka mukavugana mumuhuriye nk'ahantu wenda mu kabari gusa. Mugahita mukundana umunsi wose ugashira, cyangwa iminsi 2 mu gihe mukiri kumwe tu, mwatandukana ibitekerezo byajyana n'ibyo byagiye ahandi. Ariko mu gihe muri kumwe haje akandi gakobwa kakuvugisha, akaba yagakubita n'ivide. Oh, ibyo byo birashoboka. Ibyo ngibyo ni ubuhehesi bwa bamwe. Si Ahubwo ubuhehesi. reka nkwibarize. Yego. Ese muri ufite umukunzi? Yewe, ntawe. Habura iki mu Rundi ngo ugire umukunzi? Aburacana. Oya. Yacana arayifite. Ushaka nitwe. Aburacano yitwa mu Rundi na na mu Rundi na ako kaya kantu ko kuri cano kantuza na ntuza. Na. Uza ya yitwa no Na, Mitsutsu gusa ce hana Titi na Nyambo na Ngo Kitwa Kezi Titi gusa na runaka. Titi gusa Nanjye ntitwayireba. munshakire. Titi gusa ntitwari kuyireba, tuzi neza ko tugiye kureba Titi na Nyambo, ariko ari Titi gusa. Titi ariko yari afite filime ashaka kwishyira hanze. Neza kuki ntuza na ntuza. We, nanone tutari dutekereza tuzabona ngo ntuza na ntuza harimo akantu k'agaprank kuri ntuza na ntuza, nubwo byari bya nyabyo. Inde? Agaprank kaba Inde kari nande? Abantu bose bafite platform yitwa ntuza na ntuza, harimo akantu k'agaprank, yari umukobwa n'umuhungu. Oya, iki gihe cyo nyine kandi Ubwo rukundo tuzahora tubona bashwaye, tuzahora tubona yamuciye inyuma, tuzahora tubona batandukanye. Reka n'uku gushwana ntabwo aba ari ukwa nyako. Bafite Tuba tugiye ku uducano mukunzi twa wawe ngo wanjye. Yego, oya, hari n'abafite uducano twa nuza na nuza nyine, ngo wenda mu Rundi na runaka. Aba atari umukobwa Kandi nta bana kibazo, atari umukobwa tuko turakorana tugusengera hamwe, ariko ari umukobwa ntuza na ntuza. Nganyibwirira, ubwo se uwo mukunzi nyine ukaba ufitiye gahunda, ukaba uri kubona ufitiye gahunda nk'umukomediye Uwuhe urimo mfitiye uratera gahunda? imbere? Uwuhe? Ufite umukunzi? Gahunda yo gukunda rero turi Nta kubaza. rwego, nta mukunzi afite, habura iki? Habura umukura. Habura umukunzi, nicyo kibura. Oya, hari igihe Ufite umuntu umukunzi ashobora kuba afite wawe, Kandi hano turi kuri MJ Empire, ugomba kuvuga ikibazo Ugomba ufite. kutubwira, habura iki? Ushobora no gukuraho umugore. Reka Kuri Kiss FM se? Wapi? Oya, ntabwo hano Kiss FM. tumacinga, ntabwo Twe hano turi za pop balloon. Hano ntabwo ari handi baza bavuga ngo uvuge ikibazo cyawe, ngo kwa kundi ngo Ariko turi kwiganirira. ngo mu ndegere. Yego, mu Rundi ntabwo uri umusore umwaye. Ntabwo ndi Habura iki umusore. ngo ugire umukunzi? Oya, hari abakunzi n'abakuzi. Abo tuba tuzanye kenshi, bitewe na bino bintu bya showbiz tubamo, duhura n'abakuzi. Benshi kurusha abakunzi. Kantu ukwiyumve neza k'abakuzi. Benshi Si kurusha ukukumenya, ni ugukura abakuzi wa muntu mwakubitana mu mbare, munasangiye byerese, mutahana. Pafu pafu birarangiye. Uwo Uwo niwe ngo umukunzi w'ako kanya rero mufite, ejo kujya n'undi basohokanye, ariko wa mukobwa wundi mwakundana, wundi mutahozwa nuko mwajyanye mu kabare, wundi mutahozwa nuko bana abakobwa mwe minsi abenshi bavuga: "Baby, ko ndiho umusobanukiwe ngo hari byeri se uje mu kabare?" Ariko none se umuntu yagusura nta byeri hari ubwo? None se ikintu cyo kukwakira n'ukimbaza, cyangwa uraza agiye nk'umuntu ku bushobozi mfite nkakwakira? Agomba kukikubaza. None se umugura icyo atanywa? Ntabwo uje mu kabari, bro, twumvikane. Okay, Nkuru, reka twikomereze, nta kibyo Banza tunabireka. wumve, uretse gukomeza, ariko ushobora gusimbuka ikibazo. Yego. Sibyo, umukobwa ashobora kuba yinywera byeri bitewe n'ukuntu akwisanzura. Kandi turakundana. Bitewe n'ukuntu akwisanzura, biterwa n'ukuntu umuntu Agahita ambwira ngo amufatana. ngo niyo nta byeri zari si. None se reka umukobwa mushobora gukundana mwisanzura Nuko nawe. Chéri wawe bimeze. Njyewe Iyo udafite byeri mu nzu ntagaza. Oya, ntabwo wambajije chéri wanjye uko bimeze, ndi kukubwira abandi. Kukubwira ino mizi. Njye se muwambajije iwanjye? Njye ntawe. Ntawe. Nawe nyine uri kubwira ba bakuzi tuzanye ba bandi, nanzi ko nabona ububiya hariya ndi bumutemo, ati: "Ngwino nk'ububiya." Agahita Twagiye agakuza. pafu pafu byarangiye niba Wowe ushaka burya hariya ubanza kubaza mbere: "Urahari se?" Wapi, abo ngabo rero nibo duhura nabo cyane. Tuba dushaka niba kubwira ngo ufite umukunzi, zo ufite wa mukobwa wanabwira ati: "Wangurije ibiceri," akabiguha, nawe waba ubifite nawe ukabimuha. Wa mukobwa wabwira ati: "Uku n'uku n'uku," akaba yakemura ikibazo, nawe ukaba wakimukemurira. Wa mukobwa atakubwira Uwo niwe mukunzi atangira cyane. gusukisha, azi ko afite miliyoni. Uzi ko hari umukobwa musohokana ufite agatarane konyine, bafite 100 kuri balance, yatanaye mukayinywera mukayisoza, agera gutaha mukabura moto, ugahamagara abajama ngo nize 1000 cyo gutega Abitsa. moto, abitsa akajana gafunze, ugahamagara abajama ngo nize Oya. atuke ngo ntege moto. Wowe ntabwo ari umufasha. Akajama akagutiza tuke, ugatega moto, akamutegera agataha, nawe ugataha, ejo ukagwana no kuyamwishyura. Wa mukobwa yari afite akajana ku mufuka kadafite ikibazo, ati Oya, abo ngabo, uwo nguwo abo rero ntabwo. nibo bahari, nibo benshi. Okay, ubwo ni Ariko hari igihe nabwo abasore biyemera ku bakobwa, ugasanga nk'umusore aragiye ariyemeye Yigize kuko na afite Jua, amafaranga, uri kwigira na juwa, none no kumureka ngo umuhe n'umwanya uramu Nakijyana aje ku mafaranga, bro. Bibaho. Bibaho, Bibaho, man. abasore bapfiramo, ugasanga ufite amafaranga yo gutegera umukobwa. Yesu, Urugendo nakijyana rw'uzabona. na Jua hoho koko, ubu wakuva ari guhamagara ngo wantishe 1000 ntege moto ufite akajana, ntiwibwirize Tujye basi. tuvugisha ukuri, ni abahungu bangahe bahamagara umukobwa ari kubyumva, akamusabira ati Ahubwo njyewe ntanabimubwira, nawe ubwiwe ati ko nta n'ijana afite wakisha. Oya, wowe nyine ni wowe, ariko Ubwira reality isaha. iriho mu basore b'i Kigali, abasore b'i Kigali bari kwiyemera Turi kuri cyane. jyewe rero, Yego. turi kuri jyewe. Nawe rero w'i Kigali, abasore b'i Kigali majorité bariyemera cyane, bakigira nk'aho bafite ibiceri no mu gihe batabifite, bagakomeza bakigira nk'ababifite. Baca umugani ngo utani wagaramye avuga ngo ijuru riri hafi. Okay, reka twigarukire muri sinema n'ubundi niyo tubamo. Ese muri ubu ubona ari iki kintu cyakorwa ngo sinema yacu itere imbere? Icyakorwa Yego. cya mbere ni urukundo muri twebwe. Dukundane, twige gufashanya, dukure bimwe n'amashari muri twebwe. Amashyari. Ubona amashyari cyangwa kabisa. ibintu byo kudafashanya biterwa n'iki cyangwa bituruka? Kudafasha ni ukwikunda nyine, ntidukundanye, ntitwifurize iterambere bagenzi bacu. Njye nabona boro zawe nkabona ni sawa cyane kabisa, ariko nyine ndazireba kuriya nkabona ntanafungura na link yawe, noneho ngo niya views imwe ngo nayiguha, sibyo? Ugasanga ukayirengagiza bagahita none ucaho. Nkanabona ko nakoze na boro na nziza, nkanjye nayumvira mu bantu, kandi buri gihe mzibona muza uploading ngo nkagenda ndabyumvira ngo ah, Pete ko gakora boro za danger, ugasanga ariko ah, ngo rero icyo gihe nta rukundo Mbese ngo dufitanye. ni Dufitanye ibiki? urukundo nakareba, akaba na mushuti wanjye nawe akareba. Icyo gihe nifuje iterambere ryawe. Urwo rukundo ntabwo Agasharinga. tugira, ntabwo nafa, ntabwo cyane cyane ku bantu reka Muri uko icyo kintu njye ntabwo turi bwemeranye, kuko filime ziri gusohoka, reba nka filime Twinzira y'Umusaraba, isharingira The Devil ya Killaman, bayicishaho nka trailer mbere yo kwa uploading, mbere yuko hatangira gukina ibyabo. Aho barasupportinga. Inzira y'Umusaraba yagiye isharingira amafilime agiye atandukanye, nka Kira asharingira filime yaba Aga na Ese kamubaza iyo support, iyo support utaza Sumayije kwiyitiranya. reka aravuga uko urafata abavuka Ura abakosa gufata nk'abavukanye, uhise ujya kuba duhamwe akarorero ngo runaka ngasangira na runaka, barasangira ariko basanzwe basangira. None Hari abantu hano muri ino minsi ko barakora, bakeneye kuzamuka, nibo bantu bagaha iyo support. Community nibo bagakwiye kumusharingira. Uko washaringira umuntu agira views 100,000 ku munsi, hari uwifuza 2000 atabibona. Ibyo uri kuvuga, wumva we niba abantu bari hamwe bazamukiye Ahubwo we mwandikire. Bo nibo bakomeza hasi barasharinganya. Mubwira gusharingire nawe, turebe uko gufasha bikora, tubwira. None se reka nkubwire, harimo abantu bavuga ati ngo ngiye kubaka platform yanjye, byaramvunnye, byansabye ibishoro byinshi, ngo gute nagusupportinga for free? Ibyo byo bivugaho iki? Ubwo ni ubucuruzi. Ntabwo nyine nta muwa akugiriye, nta rukundo akweretse. Ukora ubucuruzi. Akubwira ati: "Nyishyura kugira ngo ngufashe." Ni rwa rukundo tudafite. Kuko nunshira muri community yawe, ukarerezaho n'iyawe, nta kibazo, imwe yanjye urayibitse ko nawe wauploadinze, ariko ndabyishimiye cyane, uramfashije. Kandi uza kunyishyuza, ukanyishyuza 500, nari kubiguha, ugasanga nta n'inyungu yindi ngukuyeho. Ariko kuba ntagukuyeho inyungu wabinkoreye, njye nzamara nzanagana no mu bantu cyangwa mujama n'umwana mwiza, ndamukubita n'ikagahita bimfasha. Ibyo ariko. Guha n'urukundo aho ngaho. Turi gusoza rero, Murundi, umaze igihe kingana gute muri sinema? Utangiye kujya kuri kamera umaze igihe kingana gute? Imyaka 5 ishobora kuba yenda gushira. Imyaka 5. Imyaka 5. Igihe tuziranye mu myaka 4 ishize, uko 5 nako ishize, aho kandi uko biri kose wari waratangiye. Oya, muri icyo gihe cy'iyo myaka 5 ni twa tundi ndi nyene two kwigina amatavu, urabona ihene. Uri kugira ngo urebe ko wabona connection. Ariko ubu urumva muri iyo myaka wenda 4 nabwo ntibyari, sinari bwabe mu Rundi, ariko wenda nko ku myaka 2 cyangwa 3 nibwo n'abari mu Rundi batangiye kuba mu Rundi. Ariko Wavuga nyine wari professional noneho kabisa. Ntaho ndagera, nta nubwo birakunda. Turifuza kugira mwana ikintu cya mbere kugira ngo tujye tugendera mu bitugu by'abandi bantu. Wenda turi abantu natwe tumaze kumenyekana wenda ubuzima buto buto, ariko turi mu bitugu by'abandi bantu. Turifuza natwe kugira abantu natwe duheka mu bitugu, kugira platform zacu zigaragara, natwe tugaheka abandi bantu mu bitugu bakaza tukabereka inzira. Ibyo nibyo twifuza. Okay, rero dusoza, ni iyihe nama wagira abantu abapeti cyangwa abantu bashyashya baba bari kuza muri sinema? Ni iyihe nama wabagira? Ni ibiki bakwirinda, ni ibiki bakosora kugira ngo Icya mbere ni barusheho courage. gutera imbere muri sinema Icya nabo? mbere ni courage. Icya kabiri, hari abafite mind zo kumva ko bino bintu aza akajya kuri kamera agahita atahana akamiliyoni nyine, babona ko twageze. Hari umuntu Agahita ukwandikira ngo: "Bro," ngo "VP se mayijini sawa, uretse ko ufite impano wankinishije." Tekereza imyaka wakubise byanka, ako kanya ugiye gushootinga banga yawe, wakodesheje kamera, uri bukenere Location. kurya kuri tina location. N'ibiryo, no gutegera abantu. Peti agize Imana agiye gukinana nawe, umaze imyaka 5 wihiringa, byari byaranze. We mu gihe ubona wowe uri kano kanya muri ya myaka yawe warifuza umuntu Nta hantu nkawe, ntibari kukwemerera. mukinane, ukamubura. Ariko kano kanya Peti aramubwira ati: "Ngwino, nta kibazo, urafite impano yego, ariko kurya kuri tele kameramani biransaba gukodesha kamera, kuri tele turakenera kurya n'iki, birankosoma nka 50 ku munsi iyo twashootinze, exemple, wishakemo 500 kugira ngo duterateranye dukore projet." Platform dukoresha ntabwo yatangira kuyinjiza we. Kuva Petesa gutuka ku babyeyi, gumana Muri ibisambo. ngo mwigira ngo mwiyemera. Mwese ngo ninza kwishyura muri video zawe, ngo video zawe ari izande, we ngo mujye mudufasha nani koza mufashe, kandi musobanurire ubushobozi bisaba kuba konye kwemera ko dukinana ni support. Amafaranga hari abantu bayafite, bafite n'amamiliyoni, bafite n'ibihumbi za magana, bifuza kujya muri projet banayatanze, babuze iyo connection. Ubwo ngewe ikintu ndi kumva rero, n'abapeti bareke gushaka kumva ko umuntu akurikiye ibiceri Kuri byabo. ikintu uko ugikunze, niba ubikunda ibintu, ubundi ikintu cyose wagikunze habamo igitambo mu bintu wakunze. Cyane. Ndabizi twese ibitambo twabitanze, twarakoresheje amatike tujya gushootinga, twarakoresheje ibiki n'ibitambo twarabitanze kugira ngo dushimwe cyangwa se duhabwe umwanya cyangwa se tugerageze kugaragara kimwe n'abandi. Ubwo rero ntiwumve ko waza ngo baguteretse hariya uje no kumugora imbere ya kamera n'iki. Tujye tubikore tubikunze. Niba bino bintu bikunze, wumva ufite impano koko, bikunde, ubikore ubikunze. Niba unava i Butare uje gukina muri Kigali muri projet zanjye, Bigomba kuba ube wanaza bigomba n'amaguru, kuba ariko kubera ko bikunda uze. Haso. Urakoze cyane. Hagomba kubaho so kugira ngo ugire ahantu ugera. Yego, nose muri ni nk'iki kintu wabwira nk'umuntu ufata nk'abantu bagakinana igihe runaka, bakamusupportinga, bagwirirana bose, byamara gucamo akabanga, ni iki kintu, iyihe message wamugenera? Twese byatubayeho, naho rutabigarukaho, ariko buriya mu buzima amaherezo y'inzira ni mu nzu. Ibyo nyine rero nibyo twabwiraga abapeti, twabwira ati nta kintu wageraho utavunitse. Bo banze bakore, sibyo? Ariko nanone twebwe kano kanya wenda turatigitanye, twishwe n'inzara, turi gutigita, ibiryo birabonetse, biratetswe, birahishijwe, n'ibijya gusha bitukumira, uhita ujya kugaburira, uhita ugaburira ba bandi muhise muhurira aho ngaho, ba bandi babishakashatse byo kurya bashyize ku ruhande. Hey, ni nko kuvuga ngo umuntu umujyanye mu murima, murahinze, murateye, muravomereye, murabagaye, Abandi baje gusarura. Agezeho igihe cyo gusarura, umujene aranakubwiye ngo ngwino dusarure, murasaruye, Haje gusarura. Bamaze guteka, ahise akubwira ngo butashye rero muvandimwe, Butashye. haje abandi n'umugabo urabona ngo butashye, ahubwo uraza ugasanga ibiryo byariwe, tukajya ubona bariko barakaraba ku ntoki bavuye kurya. Oya. Nta n'impamvu yo guteguza. Baguteguza. Oya bavandimwe, rero tuganira twaganira umwanya munini, reka tuzafate igihe kindi tuze tubivugeho bihagije, ibintu biba muri sinema biteye agahinda, tuvuge ku bantu basigaye bishora mu burayi, ugasanga umuntu. Yafashe sinema, ashatse kuyigira uburaya, ugasanga birakabije. Igishego. Content y'igishego se? Oya, simvuze ngo content y'igishego. Icyo mvuze ni umuntu usanga nyine yabigize uburaya rwose bikabije, ubona ko ari uburaya kabisa. Nta bintu bizima akina, ni ugutera kamera Niba bagakina ariyo uburaya. content yiwe, ikayikorera uburaya. Nahise ngo ni uburaya, uburaya. Oya, nta kibazo. Ubwo ikintu cyo tugiye kujya dukora, ndi kubona tugiye kujya tugarura Hari icyo bano bitwa bantu. kujajinga, kuba Oya, kujajinga. bazaza bagaruka, noneho dukora ikiganiro gifatika cy'umwanya munini uhagije. Njye ntekereza yuko sinema yatera imbere mu gihe abantu bakomeje gushyigikirana. Niba badashyigikirana, bizakomeza bigorane. Ntabwo rero ubu hano muri sinema noneho y'u Rwanda, buri muntu wese ashaka gutera imbere ku giti cyiwe, ntashaka guterana imbere n'undi. No, hari n'ubwo ukoresha Ariko yifuza guhora agukoresha. Atifuza ko Aba ushaka wakikorera. abakinnyi b'ubuntu. Atifuza ko nawe wakikorera cyangwa se nawe ukoresha abandi. Ya, Ariko muri wakoze cyane kuza kuri MJ, kandi n'ubutaha uhawe ikaze. Wenda tuzafata undi mwanya uze tuganire birambuye, kandi wakoze cyane. Ubutaha nzaza nzanye umukunzi nakuye. Tuzareba ntariba. Utasubiramo ubutaha, twagiye fast, soze mwatwagiye. We, mwafunze nyakubahwa nte? Ubutaha mwarabisubiza. Tubirangize. Yego. Ubutaha tuzagutumira uze tuganire birambuye. Kabisa. Ntekereza yuko nyine hano ni mu rugo kuri MJ Empire, isaha n'isaha uhawe ikaze kandi ni karibu rwose, urisanga. Ebana, nanjye nabishima. Ya, bantu namwe mudukurikira kuri MJ Empire, turabashimira urukundo mukomeje kutugaragariza. Ni ukuri ni ibintu by'agaciro cyane. Mukomeze mudushyigikire, mukande subscribe kandi Comment projet na share. nziza kandi nyinshi ziraje vuba cyane, muzazibona. Murakoze.